Wageze hano gute ubundi? Ninde wakwinjije muri iyi nzu? Sinjya mbona ubugabo bw'ingegera bw'ubuhehesi. Ninde wakwinjije muri iyi nzu? Wabonye papa adahari, mama warebye usanga ari uwo kwinjirirwa kubonetse ko nkawe. Ninde wakwinjije muri iyi nzu? Mama nawe ubwo aka kagabo hagize n'umufamili umusanga muri iyi nzu ko papa yarapfuye. Ndebera inkweto, amapantaro, kano kagabo gatoraguye he ubundi? Koko uru rugo rusuzugurwe bigeze aha ngaha, twagira ngo nta mugabo ururimo. Papa arahari, ntabwo yapfuye. Mbega agasuzuguro! Akumira n'ivunja pe. Va we. Mama ndi Va nkubwire. Oya, ndi Va nkubwire. Tega amatwi nkubwire. Iki se iki? Aha ni iwawe cyangwa ni iwanjye? Ni iwacu twese. Warambyaye Ni gute cyangwa yakongera inzu ya narakubyaye? papa? So Inzu ya bemera bush. Yaragiye kuko Sinkabwira. ko nari mbonye agiye. Ceceka. Wari ugiye he? Ni we ndi kubaza. Ceceka. Mureke iki se? Garuka hano. Ndamureke. Garuka hano. Abashyitsi baje kunsura n'abaje kundeba ntibaba bakureba. Ni uriya mu bashyitsi bawe? Ye, ni umushyitsi. Mwari mugiye mu None cyumba cya iyo papa. ataza hano se, yaje hano ntamuhaye karibu. Karibu siba mu cyumba cyangwa iba muri salo? Ni wowe untegeka aho nakira abashyitsi. Oya, oya mama. Oya, ntabyo ibyo bikureba. Papa naza. Umva, narakubyaye ntiwambyaye, kandi ujye ugabanya kugira Oya. ngo bitakureba. Oya mama. Urumva neza? Papa atinze kuza. Ndakubwiye ngo Atinze kuza. gabanya amagambo. Ntabwo utari muri iyi nzu. Icyaha. Alo? Bite? Meze neza, amakuru? Nanjye meze neza, nta kibazo. Sha naramutse neza, mwebwe mumeze mute? Yego. None se wenda nashakaga kukubaza, nari ndi muri ya makaritsiye y'iwanyu, wa muhungu batuye magana he ngo njye kumusura? Yego mana yanjye, wagiyeyo? Oya, ntabwo ndagiye se, ndahazi. Ndetse ushaka iki? Urahashakira iki? Kandi nshaka kumusura, ni ukumusura byonyine. Ariko mana, abakobwa b'iki gihe! Habaye iki? Ndetse ugiye kumusura nkaho ugiye kumusura, ninde ubikubwiye? Ya, kandi ndi kugusaba ndangira iwabo, ubundi njye kumusura. Ese hari umuntu umpa itegeko ryo gusura? Aha ntaho nkurangiye, ntabwo nakurangira. Nta muntu umpa itegeko ryo gusura. We, ndi kugusaba, mbwira ahantu batuye njye kumwisurira. Okay, niba ukeneye kumusura uze kundeba nyine tujyaneyo. Oya, ese ntabwo nshaka ko tujyanayo. Okay, nawe nimba udakeneye ko tujyanayo, ubwo nawe nyine ntaho nkubwira. Ese kuri Kandi gufuha? uri no kuntera umwanya, uri kuntera umwanya. Niba ukeneye kujyayo uje kundeba. Kuri gufuha cyane, nawe ngiye kugutwarira umugabo, chéri. Ibyo nabwirwa n'iki? Tumva, ntabwo nabyemera pe. Ese ubundi ni umugabo wawe? Bye bye. Yego mana, ko numva ugenda gutyo nk'aho wamamagaye. Ah, ndi kumva plan ufite atari nziza pe, sawa. Yego, Yesu we! Ese ubwo uyu mukobwa koko udashaka kunyereka uriya muhusha, nzamubona byanze bikunze pe. Icyo wakora cyose, umva, kandi nzamugutwara. Wansuhuza? Ntabwo njya nsuhuza abantu ntazi. Ese ugukora mu kiganza cyanjye ukansuhuza hari ikintu bitwaye? Kiranduye. Kiranduye, ibintu bitagomba amafaranga, Reka reka. ibintu bidasaba amashuri, ibintu bidasuzuguza ubigize. Ariko wamva hejuru kuri kumara amaraso nta nayo nifitiye. Ese ubu bigutwaye iki kunsuhuza? Kugusuhuza se ndaba nguhaye icyabwo? Reba nyine, njye naje gutembera hano hantu, nimba mpasanze umuntu mba ngomba kumuvugira. Wapi, buri muntu afite ibyamuzanye, komeza ugende, mana yanjye. Ese uri umuzungu ko aribo batambukaho batarebye Umuntu ngo umeze babaze nkawe n'amakuru? Akaza kunsuhuza, uzi naje gukora iki hano? Yego, ntunyicara impande pe, ntunyicara impande. Ureba ugiye kwicarana nawe, bro. Ese kukwicara uruhande hari ikintu bitwaye? None se ndibaza, uturutse iyo uvuye hari uje kureba? Oya, si we nari nje kureba. None se gute ahubwo ushaka kumbangamira, wakomeje ibyakuzanye? Oya, nuko nsanze uri ku exploringa hano. Ehe. Yes, nagufasha tukexploringa. Wapi man, jya ureba ibikureba, itakureba wirebere ku ruhande ukomeze. Wowe unsanza aho, uransuhuje singusuhuje, wakomeje ukareka gutera amahane. Ese ntureba n'uwo ugiye gusuhuza basi uko ameze nawe uko umeze? Noneho kugusuhuza birarenze. Man, mujye mukura, nubwo mba mbona nta bwenge mugira, icyo mpfa namwe. Kura ukomeze ibyakuzanye, ntabwo wazanye. Ariko none ahubwo bakuntuma, uwakuntumye umubwire ko ntahari. Nta soni, umuntu umeze nkawe. Ubwo se uturutse iwanyu uje kundeba hano? Sister, wakoroha. Reka, ntabwo kuri wowe norohe. Wakoroha Aho ugaca koroha bugufi. ndakomeza. Bro, wimbwira ngo nce bugufi, kuko we ntabwo ari wowe utuma nca bugufi. Rega urasuzugura, nta nubwo wireba. Ninde se utuma uca bugufi? Baba bahari, bro. Jya wireba, reba level yawe, urebe level yanjye, ubundi ukomeze urugendo wajemo umbangamira. Hari inzira uri kubona hariya byibuze ngo nakomeza? Subira iyo uvuye rero, niho hari inzira, niba hari rwose. Ntabwo zo ufite umushiha. Intera ibibazo, kuko nawe ndabona usa n'ibibazo, mbabarira. Uwo mushiha wawe urabona uzakugeza ku Wowe rero niwe uje kugabanya umushiha mfite, niwe gisubizo kuri njye uwaje. Ese ubu Ni marayika ni Imana yohereje marayika kuri wowe se? Wabibwirwa n'iki? Wintera umwaka wa muhungu, turi kumvikana se? Nta soni. Ntabwo nari nzi ko hari umuntu. Nanga ko ingegera za hano zitiyubaha. Wajya ureba umuntu ugiye kuvugisha basi. Ngo? Ingegera za hano ntabwo Ingegera ni njyewe cyangwa ni wowe? Ni wowe. Njyewe? Ni wowe. Ndiki? Ingegera. Are you Bisubiremo. serious? Cyane, ingegera renze no kuba ingegera, nta soni. Uraje uratumbutse, uvuye iwanyu, usanze nicaye, uransuhuje n'ibitoki bibi, ntanze kugusuhuza nawe uri kunkurikirana, nkumbaza iki? Utangiye no kunuka. Wowe ntawe ngo usa n'ibibazo. Wowe usa Utangiye no kunuka. Cyane, wowe usa n'ibibazo. Urungukira he nuntuka? Ndahombera he sasa rero? Inyungu, igihombo biragendana. Sinunguka, ndahombera he? Mbabarira. Basi se najyaga numva ngo abakobwa bafite nyashi ngo nibo biyemera, bakirya. Cyane. Ntabwo nari nzi ko ari abantu bafite udutaye tungana gutyo Size bashobora gukora. Size nizo za mbere. Ahubwo se uri kugenda kutura abantu bafite nyashi n'abatazifite, nibyo biri kukugenda muri iyi karitsiye. Reka, numva ngo abantu batoya ari kubanza bagira amahane koko, ntabwo babeshye. Size bébé, jya ureba, jya wumva size, ureba abantu batonya. Ntabwo ndi mutonya se? Wajya usirimuka kabisa, usa n'ibibazo koko. Kubera nambaye black? N'ubundi nabyo mu bituma usa n'ibibazo biri. Kubera ngiye nambaye black ndasa n'ibibazo? What the heck? Ntunteshe umutwe. Ushaka iki? Uracyanyifuza? Koroha bigusaba. Ntabwo noroha. Ushaka iki muri make, ko mbona ushaka kuntesha umutwe? Hamwe ngo ingegera zaha ntizumva, kandi nawe ndi kubona umaze kuba muri izo ngegera. Ese umuntu aba ingegera utaranamenya aho ari we? Ahubwo se uri igiki ujya wumva nshaka kumenya ngewe? Uri sure? Kugira ngo ushaka ko tumenyana? Yego, ntacyo byaba. Njye nawe. Njye nawe asone mva imbere mbwa we anga k'imbwa zitumva. Gazina gusa mwajya mwiga umuco mukareka ibintu by'ubugoryi. Waje uca kenguza ariko icyanzanye hano ko numva ushaka kunyinjira cyane. Tuvugane, nshaka ko tuvugana, wanyifuje ushaka ko tuvugana. Ushaka ko tuvugana iki nyuma y'ibyo? Ushaka ko tuvugana iki njye nawe? Uraruhutse basi. Yana Reka. Reka nawe. Nta soni tuvugane wanyiziritse wagira ngo ni umugozi ubazirikisha ihene. N'undi munsi mujye muca akenge mukuri. Mbega umukobwa ni dayimoni, umukobwa ukubita urushyi rumeze kuriya, ubwo namuzi uriya mukobwa ni ingare pe, niwe bavuze nyirangare. Uriya mukobwa buriya azabona umugabo, cyokora abagabo umugabo uzamushaka, mbega ishyano azaba apfushije. Nko kugwa yicaye mu mashyiga pe, arimo umuriro uri kwaka rucumbeka, agahinduka inyama z'imiranzi. Mbega umukobwa w'isasu, umukobwa buruzinga akarutwa n'inshyi. Ni ikiza n'icyago pe, wallahi. Ihangane ukomere, umwana aratuvangiye, ntugire ubwoba, ukomere uhumure ndahari, nubwo umwana atuvangiye mu rukundo ariko humura. Mfite ubwoba kubona ubuse yahamagaye cyangwa se yahamagaye ise akamanuka abyumva, noneho ndi hano siba bibaye ibindi bintu bibi bimeze nabi. Ndamwigisha ariko ntibyoroshye, urabona nawe dufatiye mu cyuho kandi ibintu birakaze, binagiye hanze byaba ari amabara, ubu rero biransaba kumwigisha nkamwigisha neza nkareba yuko atazashyira ibanga hanze. Humure kamere. Ni byiza nta kibazo kubera n'ubundi umugabo ni ukwihagararaho, ariko ntibyoroshye. Ntuzagaruka watinye. Oya, nzagaruka none ko atari we mvugana, ko ari we mvugana nawe. Umva se, nageze ngo urabiretse. Ntabwo nabireka, ariko ubu kuko buriya hariya afite umujinya hanze yaduhururiza, ahubwo nasa n'umuntu wasa n'uhigamiye kugira ngo ataba yaduhururiza ugasanga umuntu abera ikibazo hano. N'ubundi ubanza uba utujeho gakeya, utazapfa guhita wongera kugaruka, uzaba uretse gakeya wumve uko umwuka umeze, uko mbese nawe uri uperereze, uperereze wumve ukuntu hano byifashe. Niwumva nta kibazo ubwo ni gahunda, niwumva byarakaze ubwo ni burundu ntabwo ugaruka. Nta kibazo, utazasenyera, tuzaba turi kumwe nta kibazo. Ufite nimero yanjye ya telefone nta kibazo. Mva gahunda niyo, uzagume wumve amakuru, Wumve ko mu rugo ari amahoro, yumva ari amahoro, ubwo nyine gahunda ni Nta yayo. kibazo, ufite nimero yanjye ya telefone. Ubwo ni ukuvuga ngo ibyo urambwira kuri telefone, nanjye ndaguhamagara nkubaze. Ngo reka mbe ngiye, ataduhururiza, ugasanga hano nahuye n'ikibazo, ugasanga umuntu ahuye n'ikibazo. Garuka wenyine aho ngaho, ushobora guhura nawe. Gera hano mu gikari, ugende usome kiriya gipangu ugwemo inyuma. Nka buriya bugabo buri kwinjiza mu nzu ya papa, kuko ubushatse bugaragaza iki? Rebera irambo bimeze kuri. Umva rero nkubwire. Umbwire iki? Ibi bintu biri hagati ya twembi aba babiri, ntazagira ikintu numva hanze. Ubwo siri kumva papa naza nzabiceceka. Ugomba kubiceceka, kuko nuramuka ubivuze bizakubera bibi. Niba ushaka kuzagira iherezo ryiza no kubaho mu buzima bwiza, ugomba kurimira ukarirekera muri uwo mutima wawe no mu nda ukaribikamo, urumva? Oya, ariko nawe uri kudusuzuguza, ndebera no kutimana. Mbwira Mwarimu ibyo ugiye bintu no mu ugomba cyumba. kubiceceka bikaguma mu mutima wawe, niba ushaka kubaho uri muzima, uri n'amahoro. Nubishyira hejuru nkumva byamenyekanye, nzagutaba uri muzima. Ibyo ubishyire mu mutwe wawe. Ubu koko urashaka kuzatubyara ari abana bafite abapapa batandukanye? Ko ibyo bintu ari umwanda, kuko ni umwanda pe. Nakubwiye ngo ibyo bintu biceceke, ceceka ubirekere ku mutima wawe, ntibizahinguke no hanze. Babyaramo abana se ngo mbyaye kangahe? Hari ubwo wari wabona hari undi mwana nabyaye hano? Uwa kabiri Ninde yari agiye bakubwiye kuza. yuko ngenzi? N'abandi bari bagiye kuza, Oya, ubu se hari bubereye ndakubaza, ibiki? ninde bakubwiye ko mfite gahunda yo kubyara abandi bana? Nabibwirwa n'iki? Ibyo rero ntibikureba. Ikikureba ni uguceceka ugafunga umunwa. Ubugambo bwawe na so ndabuzi, ariko mu byo uvuga ibyo uzarimire, uzarigumishe aha hano kuri gasozi. Yewe, ni ibibazo. Kiri gute bebe? Meze bite se? Sawa. Kuri yawe se? Bari umuntu nari nshaka se, ntabwo waneza kuturinda ngo kubarinda amani. Mana, nkeneye ko neza kuturinda umuntu nagiye, hari umujene nagiye gushitura hariya haruguru, ntugira neze kuturinda ndebe ko namubona. Si byose? Yo bro. What's up? Amakuru yawe se man? Hora nkeneye ko duhura ko wamuviye se, tukareba ko twashitura uducupa nka tubiri. Ntarebe mani kanze, ntarebe ngwireho hano hahandi hahaboro hari ibuye rimeze ukuntu, noneho duhurire ndebe ko nagutamo nka tubiri. Si byose? Ya, tubonane. Mbona ushaka kuntwara telefone? Tubonane. Meze mbase nkubwire nyine. Si byose? Nta handi ubijyana, ahubwo wowe n'ubundi bo turaza kubikurikiza. Si byose? Ese ko mpora ushaka kubitwara? Ureba ubushinze wa gakobwa, urabona unganya nanjye imbaraga ku buryo washaka kuzana ubugoryi wowe. None se ahubwo we ko usa neza, nkawe ushaka kunyambura ibyawe? Kari agacucu. Shawuza. Aka ngaka. Kuba ntabwo. Kabimenye. Shawuza, reka iyo mikino maniza. Ni agacucu. Kwa agacucu nkawe, ko nagushi. Nuko ndagukubita urapfa. Kagoryi. Abantu uzajya ukishana ukajya ucamo agashiti ugashinze gusa. Agacucu. Shamaniza, nareka iyo mikino. Kanyoko. Nagukubita wema. Nyoko. Agashiti nagukubita. Oya mani, reka iyo mikino. Agashinzi. Ese ubwo nta n'isoni umuntu mwana nawe ariba? Aka kanyoko. Nawe uyicaye. Nshinzi. Mu bantu uzajya ukina ntukajya uciramo agacucu. Ngiye kugutabariza ku buryo abantu bakuzi bari bubone uri kunyiba, nta n'isoni nta n'impereza. Imbere agacucu. Mpereza ariko. Nshinzi gusa. Aho kanyoko nkawe ubundi bagwaye ibikinyoko ndaguha nyoko. Ubwo ntumaze Tujya imbere ya beach. Igisenge nta n'isoni cy'ibisatsi bibi. Nka wagakobwa we nkawe. Mani mpereza ureke iyo Mani, mikino. njye nanagushitinga bro, njye Mani nanagushitinga. mpereza. Njye Ibyo ni ibiki? Nkawe nagakubita kano. Mani, reka iyo mikino ariko. Mani mpereza ureke iyo mikino yawe. Ubwo se wowe urabona wantwara ibintu ndeba? Uri nkawe ubundi se nkawe Mani, reka imikino. Nagukomagura, njye nagukomagura agakobwa we. Mbemera agashiti. Reka iyo mikino. Ntaho reka. Nkawe. Urantwara ibintu ndeba, njye nta afate mwanabaye. Biti njye nagukora amajimbiri. Mani, reka iyo mikino, nta n'isoni. Ubundi uru ruba rwarakomotse he? Ako agakobwa ubundi bakuntereje agashiti. Njye Ngaba abantu banyitabariye. Uyu yagufasha kwiyanca gara. Mani, reka reka iyo mikino. Umumenyero agakobwa. Wambara ukamfasha uyu muntu tukamwaka ibintu bya nyantwari. Wamfashije wowe, wambabariye ko kukamfasha Ndagukubita ni ukuri kw'Imana, ndagukubita kandi biseri. Nesi. Ntongere kongera impereza. Ntiya mayinite ndayaguhaye, ugize kuntwara ibyanjye. Ibyahari wampaye iki? Isakame yanjye N'ikigaragaza ko urayitwaye. isaka Mariya yawe izina ryawe ryanditse hose. Telefone urayitwaye. Ndaguceka phone yawe ndayitwaye njyewe. Mwajya mureka ibintu by'ubujura koko. You bitch. Mwambare mukantabara uyu muntu ko ari kumbangamira koko. Nk'aka agakobwa nkawe ubundi wanyweye iki wowe? Abwire hari ikintu cyawe mfite wowe. Ase wangiriye impuhwe. Nicyo kintu cyawe mfite. Mbabarira, barumfashe uyu muntu wariye ibyanjye. Uzongera ko twana agacucu. Hari ikintu wampaye wowe. Ase waretse imikino aho ngaho mwana, ukavana uburofu aho ngaho, nta n'isoni. Uzongera no ku wowe urashaka no kunuka agacucu. Nagukubita, urashaka no kunyitukishwa wowe. Wangiriye impuhwe wowe, ntundebe gusa ariko mwana, mwajya mureka imico mibi ni ukuri. Baca yagabanya ubugingo. Umuntu umeze nkawe mana ariba. Man, njye ntunzane w'umunwa muremure, si byo se? Ntunzane w'umunwa muremure ntaguceka wowe. Wamfashe kuko ari we nitabaje kuko ukamfasha umuntu akamereza ibyanjye. Nta soni. Kuko mana. Wangiriye impuhwe, mfasha ukabyara. Mfasha umfashe uriya muntu, nakwihenwe ariko ngiriye imbabazi, umfashe uriya muntu antwariye telefone yawe. Umfashe iki se ngewe kandi ibintu byawe binzanyemo? Ndi kugufasha nk'umuntu mbonye hano. Wowe urimo uramfasha? Ndi kugusaba ubufasha, ngirira impuhwe ukabyara. Antwariye telefone, antwariye akabaga, ngirira impuhwe mwana. Wenda waragutinya ngo uri umusore ma. Wageze ukabimwiyake. Njye yananiye ahubwo agiye no kunkubita, yandembeje ni ukuri. Yagukubise nkeya. Shangirira nihenuye ariko ngirira impuhwe pe. Ngirira impuhwe mbonye ko mana yanjye. Ibi ni ibiki koko? Ubundi abantu hino babaye bati. Wamfashije ariko nawe ntundebere. Ngirira impuhwe ukabyara, ujye kumfasha uriya muntu ubwo ndamugira hane kuko mbabarira ukabyara, mbabarira. Mbabarira ni ukujya kumfasha uriya muntu, ubu si ibi ndabigenza ne ni ukuri. Mana imfasha ni ukugirira impuhwe ukabyara, mbabarira nakwihenera ariko ngirira impuhwe ni ukuri. Ase nta nubwo ureba ukuntu yangize, yankubise, yankomerekeje, yagize ate? Mbabarira ukabyara, ungirira impuhwe ni ukuri. Harya ngo afite ibiki n'ibiki? Afite telefone n'akabaga n'amayinite yayakuyemo, ni ukuri kw'Imana ngirira impuhwe. Nta mafaranga yari arimo? Nta mafaranga arimo, ni ukuri kw'Imana ntayo arimo, ari kuri telefone amafaranga yanjye, ubwo se ndagira ane koko? Burya uri n'agakene n'uburyo wibyara. Ngirira impuhwe ni ukuri, ntari unuke ukora iki ariko ngirira impuhwe pe, mbabarira, mbabarira ukabyara. Gira umutima mwiza nabonye ko ufite, nanjye nakugiriye nabi ariko ntunyiture nabi, mfasha ukabyara, mfasha ure kunyakira uriya muntu telefone, ngirira impuhwe ni ukuri. Mbabarira pe, ndakwinginze. Mfasha uriya muntu ukabyara, mbabarira ni ukuri. Ariko se mana abantu bino babaye mbabarira ukabyara, nyiringabo ibi ni ibi. Mani bro. Wambabarira, mbabarira. Kugutera njye. Kiri gute se? Fresh bro. Uri neza. Ni waneza pe. Ariko ngo wafashe ku muziki. Epfo ndari. Ahubwo se twimanukiye tujye kureba ko twabonamo turike dukeya nyine tukareba ko twakwisomera agacupa, si byo? Nta mari wabonyemo? Imari rero maze yawe. Bakwita Babiloni no baby man. Tera agasquare. Fa. Si igicucu rata. Fo. Zurabona kana ari kazima reba ubutayi do. Murusha ikibuna ari uwo mukobwa. Maniga ntago cyuzuye. Kaga ni agashiti. Karaburije. Ifo, karaburije. Sufata. Karaburije kabisa. None se baby ngo hanya ngo kumbaza ikiyo. Hakintu ngufitiye se? Ubundi karifata kakaza ahantu gutembera ahantu konyine. Ubu se kagira ubwenge ma? Ntabwo akagaswera. Cyaca mama kuzarya ibyo agaswera. Sawa kadage bro. Na ifo susi ntabwo. Mereza ibanza yanjye, mereza. Mpereza ibaga yanjye. Warekuye ukameza ibaga yanjye. Ese warekuye itegura. Ushaka kunyica se? Ako mani wowe kubera icyo ubuzi neza yuko ese mani ni byari bikuzanye se? Igisambo. Ibintu byari bikuzanye? Telefone y'undi mwana iri Ibintu hehe? byari bikuzanye mani? Telefone urayitanga Ibintu cyangwa byari ntayitanga? bikuzanye? Ikigoryi. Ako bro. Urayitanga cyangwa ntayitanga? Zana iyo telefone. Mani, mani. Nyine urayitanga cyangwa ntayitanga? None njye nayiriye mu gaswere. Wirya se wigize Byanjye byanjye. wowe warenze hano. Nuse ushaka kurwana nanjye se? Ushaka kurwana nanjye se? Ushaka kurwana nanjye? Mwakura amaboko mu mifuka mugakora Ibisambo uturimo gusa biza byiyambaza. mugakora uturimo tw'ingufu mukareka kujya kwiba. Magaswera muzarya ibyanyu nta nkoko iruka agaswera. Itaruka. Nta nkoko iruka. Igisambo. None nanjye ninduka muzarya ibyanyu mu gaswera. Ego, Si wamvunnye se? Umva agashiti namva hejuru. Genda, Gaswera. amaginga. Bambukaho. Nta n'isoni. Kanyoko. Njye nabica mwabigoryi. Mpereza telefone yanjye. Kanyoko. Mpereza. Kwa gacucu. Kabici. Ngiyi. Sana. Ah bro. Dore igisambo gusa tu ko bakiriya bakagira ngo uri umusore muzima. Ubwo kandi nawe ujya utera ati inkumi ukagira ngo uri umuhungu. Genda, nta n'isoni, igisambo gusa ko kireba. Nta n'isoni, nta n'imbaraga kagira maze. Yesu we, uko ungana uko. Cisha mani, cisheni bro. Bro. Cisheni bro. Uko mushaka kuturwanaho. Yesu we, Ko mushaka kuturwanaho. Ko mushaka kuturwanaho. Yesu we, n'ibisambo Ushaka kuturwanaho. Yesu we, nta n'imbaraga kagira yobo. Kakabici. Alo? Papa, wiriwe? Ni meza, umeze ute? Nanjye meze neza ariko gake. Mva ntabwo uzi ibiri kubera hano mu rugo, mva ni ishyano gusa. Ni ibibazo, sinzi ko ndi bubone n'aho mbihera, nabonye ishyano hano mu rugo. Oya, ntawapfuye ahubwo mva birenze no gupfa. Nibe no gupfa nta kintu kiba gihari. Uzi ibintu mama yakoze? Umva ni ishyano gusa. Papa, ndumva birababaje, ndi kubura n'aho mpera mbikubwira pe. Ibaze ko mama yinjije umugabo mu nzu yawe, mu cyumba cyawe, noneho bari hafi kugera mu cyumba. Namugaruriye mu nzira. Oya, nibyo ibintu ndi kukubwira nibyo pe byabaye. Ahubwo giruze kuko inzu yawe batangiye kuyandagaza kandi uhari. Ntabwo uri kubyemera? Ubwo wabyemezwa n'iki? Urabyemezwa n'iki? Neza neza, ubundi uburyo yinjiye byose nari mpari, narabumvirije n'ibyo bavuze byose. Noneho ikintu cyatumye mvuga, kuko nari namanje guhengereza, icyatumye mvuga ni ukuntu yari agiye kumwinjiza mu cyumba cyawe. Ni ukuri pe, mva giruze pe. Uzaza? Iyi ndabiceceka nyine, uzaza umutungure. Hari n'igihe wakongera ukanahamusanga. Wowe uzaze nyine, nanjye ndabiceceka ntabwo mbivuga. Oya, ntabwo mbimubwira. Oya pe, ntabyo mubwira, ahubwo wowe nyine ukoresha uburyo ki bwose ejo uzabe wahageze. Nanjye ndabigira ibanga. Sawa naribe. Nta muntu ndi bubibwire. Wacisheni bro. Wacisheni. Nta n'imbaraga kagira. Wakaka n'ibyo nkweto. Washe. Njye tujye twumvikana. Nta n'isoni. Boro yanjye nyine ntarebe. Boro yawe Ntarebe ntabwo nyine. nkiyi igisambo gusa. Mani Nta akabici. n'isoni. Wareba Warabirije mani. uwagupfura uwo musatsi ahubwo Warabirije akawutwara. bro, bro. Ntabwo turashinyikaho mu biki? Uzasumba Ibisambo ahandi, Mana. mwajya Sibyo mukura se? mu mifuka amaboko.